Tubahaye ikaze bene data, dukomeje kubana muri iyi minsi turebera hamwe incamake z'ibitabo bigize Bibiliya uko ari 66. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe incamake y'igitabo cya Rusi, cyangwa se turebere hamwe ibigize igitabo cya Rusi mu ncamake. Byabayeho mu gihe cy'abacamanza, iyi nkuru yo kwizera, guca bugufi n'urukundo bihinyuza igitugu n'amahane byahozeho icyo gihe. Nubwo kwizera kw'Abisirayeli kutari gukomeye icyo gihe, ariko hariho bake bagumanye kwizera. Ntabwo ari inkuru yo gukundana gusa, ahubwo ni iya ba sogokuruza ba Dawidi, umwami w'Abisirayeli, ndetse n'iya Yesu wo mu muryango wa Dawidi. Iyi nkuru itubwira umuryango wavuye muri Isirayeli ukajya muri Mowabu kubera ikibazo cy'inzara, cyangwa ahari hakubiyemo n'impamvu z'ubuyobozi bw'igitugu cy'amahanga. Abahungu babo bashaka aba Bamowabukazi, ariko bapfusha se nabo barapfa, basiga nyina witwaga Nawomi hamwe n'abagore babo. Nawomi agarutse iwabo i Betelehemu muri Isirayeli, Rusi yahatirije kumukurikira ngo umuryango wa Nawomi uzabe uwa Rusi, kuko cyari igihe cy'isarura. Rusi ajya guhumba mu murima, ahura na Bowazi nyir'umurima, kandi yari mwene wabo wa Nawomi, kandi Bowazi akaba yarashimishijwe n'inkuru yumvise ukuntu Rusi yafashije Nawomi, ahita agura umugabane wa Rusi nk'uko imigenzo y'Abayuda yabitegekaga. Ahita amujyana amugira umugore we. Imana isubiza isengesho rya Bowazi, iba ihaye Rusi umugabo, kandi iha umugisha Nawomi w'umwuzukuru. Iyo Imana yinjiye mu bintu, ibisanzwe birahinduka, ubuzima bugahabwa umugisha, bugafata iyindi ntera. Bene data, ndumva ibyo ni byo bice by'ingenzi, cyangwa se muri makeya nicyo twavuga ku gitabo cya Rusi. Ndabashimiye ko dukomeje kubana, ndabashimiye ko mukomeje kutugezaho ibitekerezo byanyu. Imana ibahe umugisha. Ubutaha tuzakomerezaho n'igitabo cya mbere cy'umuhanuzi Samweli. Imana ikomeze kubana namwe, Imana ibahe umugisha, kandi Imana izabaha iherezo ryiza ryo kuzabana nayo mu bwami bwo mu ijuru. Kandi nk'uko Rusi yanambye kuri nyirabukwe na Nawomi, abe ariko natwe dukomeza kunamba ku mwami wacu. Imana ibahe umugisha.